uwankoze siwe wanguze, uwankoresheje ntiyaranze ntigeze no kumenya ndiki cyangwa inka yuri yindi iragwa yanashoboka ngombwira icyo basi inka yuri yindi iragwa ubwo yaguye ni nta na kimwe cyaguye ubuse byose ko ari inka. Reka mbasuhuze bakunzi bacu bakunzi ba Jane turi kumwe turi kumwe uri proud yo kubiri kuna pastor wabyanga ho kayo mahirwe kanze ngugire ikora neza utayishatse wagimesa sibyo nararamba ushatse kuvuga ko nawe ibintu bitameshe baturebere batubwire kinyine navuga mwirugo hano kamera bihisha natubeshagada ubundi kira kwari ibifura hano hari umuntu kera je ntago nabigifura urabona nsani ibifura ari umuntu ugeze kumbwira turi kwishuri niga mu wa mbere ni inshuti yanjye ubundi veterinary w'umurenge wa Miyove yitwa Habayimana Jean Pierre ni inshuti yanjye cyane turaziranye urumva twariganye musuhuze hano nyene turetse kumuhamagara nkumva nimba ari ku murongo oya muhamagara nkurikirana kubyumva uwo mugabo rero yize kunkorera agakorya araza ariko mu bantu turi kwishuri Gariko muzurwa karame. Ubora bibuse kwanika amatora. Tambira kara gusebeje kwanye kuburi. Nicyo yarashaje kuvuga. Oh la la. Ayo kuko nari mubi nk'inzara. Nabwiye ntabwo nayandika kuko ndabizima yatabaye. Wari mubi cyane n'ubundi. Nari mubi nk'inzara. Warakishijwe usiga uri mubi. Bundi mubi nyine. Uri mubi cyane rero. Nahoze. Uri kubyumva? Nahoze nzi guitamenya ibintu byerekeza. Kandi ko aza kunyitaba Habayimana Jean Pierre. Nkubyumva? Rero Jane mumeze mute hariya ni Mayange ni Nyamata? Nyamata. Yutu Nyamata. Mu Bugesera. Tumeze. Ako mbona ari heza ari ahantu. Tujojo batwaraguye. Nyine udushyimbo twari twararabye none twaraze. Nawe ufite udushyimbo? Hallo? Nahinga. Uraho Habayima? Uraho. Uravugana nande? Uri kuvugana nande? Ndikuvugana n'uzana Pastor Manase. Inturi nkuru. Inturi nkuru sha. Tumeze mute mu Miyove? Tumeze neza. Uri gutera intanga z'ingurube? Neza abantu. Ndi imbere ya kamera utaza kuvuga ibitavugwa. Nguhamage ndi mu kiganiro sinzi ukuntu tuganiriye tuvuga ibijyanye no gutebya nibuka ko ndibungo bigeze kumbwira ngo umbaza ngo nayibutse kwanika amatora. Ushaka kugaragaza ko ushobora kuba nyara ku buriri. Ahubwo bwaranyara. Nakuri umunyazi. Nende kubwira abantu ko gutebya bibaho mu buzima. Gutebya nicyo kintu cyubaka umuryango nyarwanda. Gutebya byahozeho. Byahoze ni byakeye. Ejo bundi mperutse Bungwe ngira ngo wenda iki kiganiro kibonye. Bungwe? Mperutse kubasura kabisa. Ntabwo kiganiro kibonye. Niko kwa kurindwa y'amaso. Oya waranapfumaguritse. Mubwira gore ibintu. Amatwi yapfumutse hari ikindi. Mubwira gore twuma tw'amaso. Hano rero umukobwa witwa Jane turicaranye wabone mu Bugesera n'umukobwa mwiza. Nahoze muri atra umuntu wanyuzuye bakanuzurana iki mu Bugesera ariko si iwacu. Ni mwiza nka mamaze. Yuko biri kose nta oya. Nyina w'umuntu wageranya mama wawe. Umukobwa ni nturi ni kiragutse yarapfumaguritse. Abahungu kano ntabwo aragejeje kubyara umuhungu nkaya. Yaramubyaye. Habayima. Karame. Hanyuma tubwire. Ubusanzwe intanga z'ingurube zabiki kigiye kingana iki? Mbo ubundi basigaye bari kubara intanga z'ingurube. Wayiguze cyangwa uko aho bayiteguriye? Ndakubaza nk'ubu wowe umaze kuzizana uzikuye mu ngurube. Wazibika igihe kingana iki? Uyikuye mu ngurube no ukuvuga ngo biterwa n'uburyo wayibitsemo. Ushaka bamarana n'imyaka 1000. Igera hirya. Birabikika kuri urwo. Hanya muzikuramo mute kwanza nibyo bintu bikomeye. No kuvuga ngo kuzikuramo ntabwo ndaje experience yo kuvuga ngo nshobora gukura intanga mu ngurube. Biri by'abazungu. Wowe uzibana zikuwemo. Nzibana zikuwemo. Hari uwatubeshaga ngo baha imfizi y'ingurube ikengera kubangurira inyagazi. Ngibangurira igipupe niko bigenda? Niko ibyo bintu niko bigenda rwose. Bakazifata mbaryo. Babyita ikimaneke. Igi? Maneke. Ibangurira ikimaneke. No mukazibika ahantu. Cyane rwose. Mumenya kuzibarase buriye cyamurayora. Yanga ibara zimenye oya bamenya kuzibara kuko bazi umubare babitse. Igera hirya ariko.
igira hirya ariko ntakuroga none se zirabarika ni nk'amasaka amasaka zirabarika amasaka ntabarika dore iki kibarika n'ibere bya Kairose byari Gicumbi warapfumaguritse nyine wowe indi manganya izo ntanga muzibaramute ko zimeze kuri ari ibintu by'ibizi nyine mubwirwa n'icyo mubare w'izo mutunze mbo byanga bikunda hari umunzani bashiraho kavuga ati umunzani upimizi ubufite izintanga zingana ziki gora ako kantu rata hanyuma ubu ingurube nziza z'icyororo umuntu yazikura he kandi zitwa ngo iki ingurube nziza z'icyororo kubera ko nge ndi mu karere ka Gicumbi ingurube nziza z'icyororo wazikura ku muntu bita Mwumva neza hari abandi bo bahinzi ahandi borozi bita baso Jean Christophe bita Fisi ejo bundi namusuye nsanga afite utudroke no duki no tugure tugezweho twiza yego ubwo nibura ingurube ngo izo korora ngo muzigaye muzigurisha nazo ku biro ingurube yo korora igurwa ku kiro kigaze ku 600 ku Nyagazi ndagapfa iki gihe 600 cy'ingurube nzima ubwo intoya yakororwa itakiri kuri nyina ifite ibiro nka bingahe ibiro 25 ugatubara kuri 6 rero ngaho kuba wumve intama ndayizana ugurisha n'ayahene hanyuma ikiro cy'ingurube cy'inyama zibaze kiragura ngahe Gicumbi 2800 ibingahe 2800 mvuze ikiro cy'inyama mvuze ubwoya ikiro cy'inyama ni 2800 agata 2800 Cameraman wanjye rakunda ingurube ubutaha nzamuzana mu miyove tuzicarire akunda ingurube azaba ingurube ingurube ntabwo zikundana okay habaye ma urakoze cyane rero urakoze cyane courage mu kazi kawe ku veterinary mu karere ka Gicumbi rwose murakoze Pastor Manase yego hanyuma rero twagiye Jenny nari ngo muhamagaye mu rwego nkwereka ko kuba igifurasi byiza sibyo nyine yarakancumisemo nkanagira ngo ndarakara kandi nge mba mubi nk'inzara rero kunze kuvuga ngo nge nkubaze ibibazo wabyitwayemo gute ndetse mubwira nge ntabwo nshobora kuyanika nuko nyanike muze muyibe yitayinduka igiparu nyine birarangira ariko iyo nza kurakara utubati kugukemanga yego mwanzo ukema maze nawe ntuhanyara kandi uri nta fero ugira hanyuma reka twiganirire ntanutse mwumva ujye umbwira ngo njya nkubaza ibi bibazo usinga umwanya wo gutekereza bigatuma wenda bakubona nk'inturi siko umbwira yego nawe uri inturi mwanya wanjye kankubaza ikibazo gisaba gutekereza nkaza gushyira n'amafaranga sibyo ntuvuge umubare ntacyo ntaza kubabara nsinzwe kuko byambabaza ndaza kubivuga umubare ndumutse okay ngenda kwihemera ku giti cyanjye nta kibazo ndakugena kuko nzi neza ukuntu babikomeye uwankoze siwe wanguze uwankoresheje ntiyaranze ntigeze no kumenya ndiki ujya ni ka kintu cy'imbogo hari akabido k'imbogo yambaye ibintu hari uwanguze siwe wankoze uwankoresheje ntiyaranze ntigeze no kumenya ndiki mbwira wanguze siwe wankoze wankoze siwe wankoresheje wanguze siwe wankoze wankoresheje ntiyaranze ntigeze no kumenya ndiki ni ibyo usaba gutekereza ngibi rwose sibyo umva nago wankurushyi we rwuzuye nk'amasaka nta kibazo rwuzuye amasaka none yibaze ko icyo okay n'abantu batatu basi nkankuyobora nta kibazo nkankuyobore wenda tuzavaho uburi byara ngo warogewe hari uwankoze urugero dufata kuri iyi shati hari uwayikoze mu ruganda rwayo hari uwayikoze hari wenda Manase wagiye kuyigura arayiguzanira n'uri kuyikoresha uyu munsi ni ukoresha iyi shati yawe ni wowe uri kuyikoresha urumva baye abantu batatu hari uwayikoze mu ruganda hari uwagiye kuyigura ayizaniye wowe uri kuyikoresha uyu munsi kuko ni nawe uzayisajisha none bavuga ngo uwankoze siwe wanguze uwankoresheje ntiyaranzi yewe ntiyigeze no kumenya ndiki
shamana ndumva biri kure nk'inzozi. Iyo utekereje uraruha. Ndananirwa. Rega byatuma nsaza vuba. Oya Nana nshaka gusaza. Mbese uwanguze ubona ko wankoze si we wanguze. Ni wankoreshe ntiyaranze. Wankoreshe yewe ntigeze no kumenya. Ntigeze no kumenya. Ikintu ni iki ko wagisubije ko. None se singa. Ibaze ko wanagisubije ariko nkana ari gukiba. Numba nkurebera rero. Numba nkurebera. Sha ntabyo nzi rwose amafaranga ndayarase imbaza ikindi cyo cyihorera. Ijana zarageze. Ijana z'iki mikoro wafashe cya kamera. Nago zirageze. SMS wakiriye. Ijana zarageze. Ubundi ngo zigeze umuntu arasara. Nese urabona narasaze. Nyine iyo zigeze umuntu arasara. Ubushatse kuvuga ko nasaze. Wowe nyine ufite ibiraburira. Kibazo narakibaje kandi nabwo nakiza amafaranga. Nako nuwo wakibaje cyaramunaniye. Naje kukibasubiza. Nese nakibuka. Ahubwo mbimenye ko nakibaje sene kukizigarura. Oya warakibajije. Ubwo kirakunaniye. Ndabyibuka yego. Uburi inturi. Gisubize tumve. Kanyisubize bwa nyuma atazayinumya kukibagirwa. Kuko ndaba nkikuye mu bibazo nabazaga by'amafaranga. Kukize. Ndaba nkikuyemo ntuzazanye kukibaza. Icyo kintu babaza ni isanduku bashyingura. Yesu we nagiye kuyivuga bita bigenda kubona nukuri kw'Imana. No Imana igwiruka idashira. Mana Imana imiruko ridashira tugerane amahoro. Umva Nukuri ngiye kuvuga hari uko rire yasanduku mugakiriro hari. Nahise nibuka ko umuntu wapfuye adashobora kumenya ngo isanduku ni yihe ni iki ariko ngiye kubivuga bisubirayo mwana. Ubwo nyine ndayarase. Wambaje kandi kamwe se byura nkarira ko nagerageza amahirwe. Nze kugwa kucyo nabajije ubwo. Oya? Ubwo nkibutsa ari uko warangije no kukibaza wowe baza gusa. Umuntu yore nkoko n'inkwavu. Bada we. Abivanga mu nzu imwe. Turi kumvikana. Iyo yabaraga amaguru yabyo gusa yabonaga amaguru 148. Yabaga ari kurebera munsi y'urugi. Yaba ari imitwe yabyo yerebeye mu idirishya. Akabona imitwe 72. Inkoko zari zingahe inkwavu zari zingahe? Inkoko zari ebyiri. Inkoko zari zingahe warubaje bo? Umuntu yoreye inkoko n'inkwavu mu nzu imwe. Mu nzu imwe. Arangije yahengereza ariko kureba amaguru yabyo munsi y'urugi. Ya byombi akabona amaguru 148. Ariko yaba ari imitwe yabyo bagarebeye mu idirishya. Akabona imitwe 72. Inkoko zari zingahe inkwavu zari zingahe? Inkoko zari ebyiri. Inkwavu ari 142. Ngaho mbwe inkoko ebyiri zifite amaguru angahe? Inkwavu zari 142. Oya ni miro so wavuze 140 ni 148 n'amaguru. Na imitwe ya byombi akabiri 40 nako 74. Kandi byose byari hamwe. Byabiri mu nzu imwe. Inkoko zari zingahe inkwavu zari zingahe? 172. Akorera no kumva ko akuri hano cyangwa. Baze ongera umbaze. Nago nari mpari. Fimbo urayizi? Fimbo ndayizi fumba izirika amafaranga. Buriya ukuntu akakuzirikisha kagatinda ukumva amaraso yahagaze. Hari wakagutegije muri iki gice yagurya akazirika amanuye. Oya gutya kakaba kanyuze hano. Kagatindamo nk'iminsi 3 kiri uruhinja. Ntago mbizi nese uyu munara uruhinja arabimenya. Yamenye ibyabaye. Byashoboka nzabaza. Ukurajya gutekereza nubwo ubwabinkizo nuri kucyumva gisubiza se gute. Nakubwiye ngo inkoko n'inkwavu biri mu nzu. Mu nzu imwe. Nyirabyo yazaga kubara amaguru yabyo akabona amaguru 148. Ariko yaba ari imitwe yabyo yerebeye mu idirishya akabona imitwe 72. Inkoko zari zingahe inkwavu zari zingahe? Inkoko ngiye ndi kumva zari inkoko ebyiri. Sibyo? Hanyuma inkwavu inkwavu zari 76. Inkwavu zari 76. Nushaka uyareke nyine windeba nabi. Uri kumva amaguru ni 148 ya byose hamwe. Sibyo? Siko wavuze? Imitwe 72. Imitwe 72. Ubwo no kuvuga ngo inkoko zari ebyiri inkwavu ari 70. Winyimyoza. Sibyo se? Ubwo rero waruzi ngo ngufashaho nashakaga kumburi inturi. Tubyihorera. Ubu wasanga ari nacyo kaburi kundyabo. Nta kibazo ndanje tubisubize wumve.
misimenyeka ko nanakigusubije kuko ubwenge bwawe ahubwo naragisubije ubwo ruhari none abicuritse inkwavu 70 ubwazo zifite amaguru angahe fata 70 ukube kane ubwo igisubizo cyari iki inkoko 70 inkwavu ebyiri ubwo nabicuritse buhoro se akomana nanjye nabicuritse ariko gukopera nk'abaswa oya nago nakopera uzoga ngo umukobwa ngo mbwira ibimurango tuvuga ngo ukabanza ngo ubwanwa kuko nababumera urumva mu birango umukobwa ari 70 none se uko nukuri dore kankubwiye naho ndetse naramba aya nuko nakivuze nuko nakivuze urakizi neza ntacyo naninzi none se nimba narinyizi gute nagisubije nyine wahengana ubwo niba byari 10 memo 5 kubera ko nagereranyije yego wagiranye se ikibazo cyawe nicyo kangubaze noneho ikirimo amafaranga mbikubwire ko ari amafaranga ngubarije ubundi se bwo ni warambwiye ko ari amafaranga sibyo cyo amafaranga mara fata ijambo ijambo mu gifaransa kauchu byandikwa bite nese ngiye nakubwiye ko nizi gifaransa mano gushize se nababwiye ko nizi gifaransa wize nta gifaransa nize pe rwose cyanyabyo nta gifaransa nize wari wumva ntacyo nzi pe nize nta kintu baragikura bonjour subwo icyo situra turyara umuntu ngo nsubiza bonjour comment t'appelles-tu je m'appelle Jean Kerajati Kerajati naho bigarukiye nitura turye niyo ngiye quand est-ce que tu es né ndakuyamye mana kubera ko nago nzi igifaransa rwose umva vuga mu cyongereza vuga mu cyongereza oya keretono ubwo rero mpindi imibarize gusa komata periti na keretono byose ni kimwe none se nyine urumva uri kumbwira igifaransa tubyiyorere tuvuge icyongereza basi ubona reka mubaze akantu gasaba basi kubera icyo uri kuzana ibifaransa kubera ko ubuzi ko hariho utuntu tugiye turiho kandi ukibagiwe ni ukuvuga ngo niyo kaba ari akadomo kari hejuru mbese nkubwiye kwandika hari ubwo nkubwiye kwandika akadomo umuntu nese nimvuga nagashyizeho n'ubundi ndaba mbyishe akadomo gahindura iki mu gifaransa turatuntu dufite mu mivugire nyine akadomo apana akisa ngira akadomo nta kibazo ubwo nakisa navugaga ni akadomo nawe ubwo wari akadomo hari utuntu bashyira hejuru okay ntago amafaranga arimo ariko inka yuriye inzu iragwa icyaguye ni hagati icyo kintu ni inka yuriye inzu iragwa inka niyo yaguye gute se ubu inzu yagwa kubera ko inka yayiwe yego mwanzuke buhoro se inka yuriye inzu abafana bajya batubwira kubera ko nawe uri kutubeshya inka yuriye inzu iragwa inka yuriye inzu iragwa kuko nta gisono cy'inzu naguhaye ntabwo ari etaje navuze n'inzu rwose nta inzu urabona kubwi nawe umizeho nawe ukanayikanga izo no kugwa nushaka yero kunjijisha n'inka yaguye nese uwo reka guseka wani ni inka yaguye ntago ari inzu cyangwa inka yuriye indi iragwa yanashoboka ngombwira icyo basi inka yuriye indi iragwa ubwo yaguye ni iyi nta na kimwe cyaguye ubuse byose ko ari inka kandi mwubwe ko yaguye ndi byose byaraguye wumva utuje reka nkubwira hari ibintu tubaza ukaturyaguma okay mbwira uza amoko ngayo dukingirizo ibyo bintu nakubwiye ko ntazi amoko yatwo uretse kumva ko ari agakingirizo sinzi iyo biva niyo bijya harya nzovu yavuze ngo ikira yaravuze ngo nimba ngo oya mu tuzi wowe kandi nabizi okay wafashe tungaye wafashe tu wijya kuwandi kubaza wowe wafashe tungaye nafashe tungaye ntumaze iki utumaze gufataho ntumaze iki se utwigisha abandi ubwere byiza byakumbasa ugenda utuzane nubigishe n'ubwa mbere nawe okay ngo mbwira byiza by'agakingirizo nuko karinda indwara nyinshi katurinda indwara nyinshi nese nabo wagakoreshejeho mana rero ibyo bibazo byawe byihorera nese reka ngubwire nimba ntinya sida kuki ntagakoresha kamuna gutuzi nimba ntinya imite kuba nkazi no kuba nzi ubwoko bwabyo biratandukanye wambajije ubwoko bwabyo ugaheruka ryari mana mbabarira ntabyo nzi bwari nijoro byari ku manywa ntuzuko butabizi ubwo byari ku manywa ariko nago nibuka igihe ko hashize igihe byari ku manywa byari nijoro byari nka saa sita z'amanywa hafi saa tempa ni iki tempa na tempo bitandukaniye biratandukanye cyane
dusobanurire ntabyo nzi kandi umva umusobanuro kandi nkiri kubaza tempa ni kimwe mu bice bigize umubiri w'umuntu basi ni ku mubiri w'umuntu ngo nkubarije tempa wumva ari ikihe gice ni iki gihimba cyo munsi y'amabere no haruguru hagati hejuru y'amatako no munsi y'amabere nicyo bita tempa nibyo nakita tempa ndikukuranga nkabona byaba ari nka tempa njyewe se bihe se kandi njye ntabyo mfite singibana njye ntabyo mfite n'umupira umuntu afite ikinyanyanza ari umugabo ako warapfumaguritse nuri yashize iminsi wagira ngo ubwonko bwabanijemo nanjoro ufite ikinyanyanza igiheze yoho buzitaba ikinyagicumbi reka byose ko ari uturere babyita ibinyenyanza wowe bindi bikisumba wagira ngo ukenyeye isime ari wowe ukenyeye isime ngenda bifite ndabizi kuko byari n'impamvu mbifite bireke ariko wowe oya nabyo ariko mana byanyabyo nturizi ko imbabarije umuntu yo kababa woga afite ambyiniye umuntu afite ikinye tempa ntabwo ari icyo gice ni ingoma y'ugutwi mwimbere ahubwo se burandayigira buhoro se kandi wumva nayo nzi ko kuba ntayizi ntanayigira urumva se basi nshobora kuba numva gakeya oke mbwira akamaro k'ibimwira ni akahe mbwira nyumvira noneho ibiki ibimwira cyangwa ibimyira sinzi uko bavuga ibimwira akamaro kabyo ubwo se bifite akamaro ki kandi tubipfuna bigasohoka nyine bifite n'akamaro kabyo ushaka kuba wenda byoza mu mazuru ushaka kuba byozamo mu mazuru nyine hari ukuntu dupfuna ni imyanda igahita isohoka n'ibyo wahumetse by'imyanda by'utuvumbi ubwo se si yo mumaro wabyo bifite umumaro cyane birawufite nawe si iyo upfunnye biryoza mbese ko nibyo nkubazaga nabisubije ubwabyo bituma uriya mwanya urimo ukomeza umeze neza horoheye sibyo hatumagara n'umwanda ugasohoka sibyo ubwo ngubwo uri bume bitahari wakumva hano harumye hagakomereka nk'ubu hacikamo ibisebe byo akamaro k'amarira ni akahe amarira atuma amaso asa neza yoza amaso aruhura kurira biraruhura uziyo narize kudahora urira se oya ngendira zashaka ikikuriza se basi wiruhukire hari umunsi wambabaje ndarira ushatse wabimembera kuko byarakuruhuye nyine nyimara ndi kurira numvaga ndushye ako nyine maje kurira numva ndaruhuka ndajya nshaka umunsi umwe mu cyumweru nkurize basi kugira ngo urebe ko waruhuka ako pasta nzi kupfu yashize iminsi wayo ngo baraguhonyoye nararize byanyabyo bafana banjye reka tugane ku musozi ikiganiro sibyo shaka ikibazo mbaza basi ngo rugari shaka ikibazo nkumaze yego gifite analize kiri mu bwenge bivuze ngo ikibazo wabaza ko uti ikintu n'umuntu w'umunyabwenge uri muri office yakigwa ko bati kambenetse akazi mbanza nanjye nyikoreho kubwira baza ikibazo kiri ku rwego rwanjye kandi rwawe cya kibazo umuntu ukora ikiganiro cyacu banza wumve ye kujya ubimbaza kandi nakubwiye ni kizo n'amafaranga ubisizo nkuko sinakiguhaye nkuko baza umuntu ikibazo yagera yabe no kureba gusa kavuga ati mpaka iki kiganiro kirarangiye menye uko kigira nagati fata ikaramu akajya kwandika hasi mana yego u Rwanda nkaho hano rugizwe n'ibiyaga bingahe ntabwo namenye umubare ariko ni byinshi birenga 5 wabivuze umubare wabyo yemera ko nyine ugutsinzwe kuko mbanza wumve nanjye icyo naraki kuko nacyo ntabwo ukizi nese nyenye nyikubaze nyizi oya nese ni mubaze ko rabyemera mbaze ikibazo mbese surabeshya abakozi bacu kise mutambise neza aya wowe ngo gira ikintu mbaza ikibazo cyawe ni ubwo kunsuzuma ubushize wambaje ngo u Rwanda rugizwe n'uturere tungaye nakuya 38 aha ibyo wari ubyishe mba ndabyishe ari 30 ibiyaga imva impamvu ntakubwira ngo ni nibi kandi warateye banza wumve naratembereye se ubu nk'ubu hari nibyo ntarageraho ngaho uzapfe kunjyana kuri nka 2 wagiyeho nta kibazo mbere nzaze ngujyane ku Gisenyi ndahazi urahazi ndahazi nzakujyana nasho nago mazi kibirahari bimo n'imvubu cyane ngo zanjyane n'ubu mu Bugesera iwanyu mu Bugesera hariyo nka Muhazi nako Cyohoha nagiye kubwa Muhazi uretse Cyohoha irahari sibyo hariyo Mugesera ubwayo
hariyo cya Mudongo nimba cya Mudongo noneho nubwo mpari ibyo ngibyo bihari nta n'ibyo mu Buyagayaga hara mu Bugesera nubwo ari akarere k'izuba nubwo ari akarere kagira izuba ryinshi nubwo kare mu Rwanda gafite ibiyaga byinshi shaka arashyuha nshuti y'umusaraba izuba riva tugenda kandi bikarenga bakabura amazi aya ntago cyabura cyane ariko barayabura rimwe na rimwe gusa nk'izera nshya za Gashora baba bayafite muri Gashora bavomera wari wafatura muhanda se Bugesera ngo wambuke mpaka ugera Ingoma nagarukiye Mareba hariya kadusoza ibibazo mba mvuga kubaza baza ikibazo umuntu ashobora kuba atikana ngwane nikubaje bikakunanira se nago na press habo nakubwira ni basi byo ibirometero harya ni bigize u Rwanda ibirometero umuntu agenda se oya ninoze bureka ndaza kugitekereza nzakikubaza ubutaha uravuga ubuso bugize u Rwanda ubuso voilà ni 26,338 kilometero kare. Iki ni ikintu nize nkiga primaire nko mu wa 4. Erega ufite ubwonko butarakoropka. Nese ari nge nawe utundi ninde. Mbwe burana ni wowe. Nese wadigeze ugarama batabizi no utabizi neza. Wenda wasinziriye. Bagacana buje. Bakayatunyanyiza mu mazuru utabizi. Ikavyara komeje kwigira mu bwonko. Tubana. Ndakubabariye. Reka dusoreza aho ngaho rero iyi nturi mwayibonye bye bye.